Rwanda rwagiye rugira amateka maremare. Abayazi n'abayasomye kenshi bagaruka ku bigwi by'abakurambere. Ntawavuga ko babeshya kuko mbere y'umwaduko w'abazungu benshi bari bafite ubudahangarwa bazirinda mbi no kwikubira byato na hato. Bagahuza kimwe, bakavuga kimwe, bakaryama kimwe, bakabaho kimwe, bemera Imana imwe, basenga kimwe, bagabirana inka, bahana abageni, bafatanya muri byose. Bari bafite umwami nk'umukuru w'igihugu cyabo. Mwakoze guhitamo cano yacu. Nge nitwa Munezero Emmanuel. Bahaye ikaze. Imyaka 61 irashize. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa atangiye Bujumbura mu buryo bw'amayobera. Ni umwami w'imye ingoma mu 1931. Nta munyarwanda umwiyumvamo kuko bamufataga nk'umugambanyi wanyaze ingoma se ku nyungu z'abazungu. Abazungu bakomeje kumuzenguruka bamukoresha. Ariko myaka y'1940 aza kubona ko inzira arimo atari nziza. Atangira kubigobotora akora ibiri mu nyungu z'abaturage. Inyandiko zitandukanye zerekana ko byageze mu 1948. Abanyarwanda benshi batangiye kwiyumva muri Mutara gatatu Rudahigwa. Uretse guharanira ku imirimo ya gato, uburetwa n'ibindi bicika. Umwami Mutara yakundirwaga imbaraga yashyize mu iterambere ry'uburezi mu Rwanda, nubwo byinshi mu bitekerezo byiza yari afite yatanze atarabigeraho. Umwami Rudahigwa yatanze amaze umwaka atangira ikigega cyo kurihira abana b'abanyarwanda bashaka gukomeza kaminuza mu mahanga. Ikigega cyiswe Fond Mutara. Nyuma y'ingendo zitandukanye yari amaze kugirira mu mahanga, akabona ko iterambere Rwanda rwifuza rizagerwaho binyuze mu guha abana barwo ubumenyi kandi bugezweho bujyanye n'iby'igihugu gikeneye. Nubwo amashuri yari amaze kubakwa ku bwinshi n'abakoroni b'Ababiligi bafatanyije n'abihaye Imana cyane cyane Kiliziya Gatolika, ayo mashuri yibandaga ku bumenyi bw'iyobokamana andashingiye ku kwigisha abazafasha abakoroni gukomeza ubuyobozi bwabo. Niho Mutara yavanye igitekerezo cyo gushaka uko hashyirwa handi mashuri azafasha mu kugera ku nzozi z'igihugu cyari gifite. Inzobere ku muco n'amateka Nsanzabera Jean de Dieu yavuze ko mwaka w'1948 ubwo izi ntumwa za Roni zasuraga u Rwanda, Ababiligi bari bazi ko umwami azaba arega kuri izo ntumwa. Rudahigwa yabyumvise nk'ejo arabizibukira, ahubwo avuga ko yishimiye imitegekere y'Ababiligi ndetse abwira n'abatware kutavuga nabi. Ubwo rero raporo izo ntumwa zajyanye yagiye ivuga neza Ababiligi. Mu 1950 Ababiligi batangiye kwikubita agashyi bamera nk'abakangutse, maze si ugushinga amashuri biva inyuma. Niyo mpamvu muzasanga amashuri yisumbuye menshi yashinzwe mu bihe by'ubukoroni yaravutse nyuma y'uwo mwaka, nk'uko biri muri kinyamateka nimero 200 cyasohotse mu 1949. Nyuma y'uruzinduko rwa Rudahigwa, bimwe mu byavuyemo ni uguteza imbere uburezi ahereye ku mashuri y'imyuga. Umwami Mutara yavuze ko Abanyarwanda bakwiriye gushishikarira umurimo kandi bakawukora neza uko bikwiye bwose. Yavuze ko kugira ngo igihugu cyabo kijye imbere bagomba gukora. Ibyo yarabibabwiraga akongeraho ko atazareka kubivuga. Si ugukora imirimo myinshi gusa yabasabaga, ariko cyane cyane ni ukurushaho kuyikora neza. Kuri we ngo bagombaga kumenya neza ko igihe basabwa gukora umurimo ushyira igihugu imbere cyangwa uwo bahemberwa, babaga bahawe no kuwukora neza. Kutita ku murimo ukora ngo ugerageze kuwukora neza nta majyambere byagiraga. Yakunze uburezi cyane, nabwo buramukunda biratinda. Nibwo yahisemo kwiga indimi zakoreshwaga n'abazungu, aho yibanze cyane cyane ku rurimi rw'Igifaransa. Yahawe inyigisho zihariye zakundaga guhabwa bene Musinga, nawe ararwiga cyane ndetse abo muhanga ukomeye. Uyu ni Gasaza Silver, ni umusaza wo mu karere ka Nyanza. Igifaransa ni cyo yigishijwe n'abafratiri batatu witwaga Rubereti Sekaryungu, niwe wabanje. Hanyuma bukeye haza undi witwaga Pascal Ngoga, n'uwa gatatu twawe Baristi Gatera, abo nibo bamwigishaga avuga Igifaransa akimenye kuruta ndetse abo muri groupe scolaire. Kubera iterambere umwami Rudahigwa yari ashyize imbere byatumye mu nzinduko zakurikiyeho yarakomeje gushaka ubushuti n'amashuri yo hanze y'u Rwanda ndetse n'abarimu bayigishamo. Uburezi ni ikibazo cyakundaga kuganirwa kenshi mu nama nkuru y'igihugu yafatwaga nk'inteko ishinga amategeko y'umwami. Yakomeje kujya mu bihugu bitandukanye kenshi agiye akava asuye amashuri, ariko uruzinduko rwamuteshyaka ryo gushyira imbere uburezi n'urwo yakoreye mu Bubiligi muri Kamena mu 1958. Mu gihe yamaze Burayi muri uwo mwaka
yakoresheje ibishoboka byose ngabo n'uburyo urubyiruko rw'abanyarwanda rwajya gukomeza amashuri mu Burayi. Icyo gihe yahuye na Professor Marenglo wari umwarimu muri Université Catholique de Louvain. Yamugaragaje ko yifuza kubaka kaminuza mu Rwanda nubwo abakoloni batabishakaga. Umwami kandi yahuye anaganira n'abarimu batandukanye ba siporo muri kaminuza kuko yifuza gutanga inyanza kaminuza yigisha siporo. Ndetse avuye mu ruzinduko yatangiye imyiteguro. Ubwo yari avuye muri urwo ruzinduko nibwo yatangije ikigega cyamwitiriwe twakibonye haruguru kiswe Fond Mutara. Ubusanzwe kugira mu gihumbi magana cyenda mirongo itanu n'umunani nta mwana w'umunyarwanda wari warigeze abona buruse yo kujya kwiga i Burayi cyangwa ahandi muri kaminuza. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa amaze gushyiraho ikigega mwembi yatangiye koherezwa kwiga hanze. Muri iyo myaka nta munyarwanda wari warigeze yiga kurenza ku rwego rw'amashuri yisumbuye kuko buruse zatangwaga n'abazungu. Yatekereje ikigega kizajya cyishyurira abana b'abanyarwanda bakiga ku rwego rwa kaminuza boherejwe kwiga mu mahanga. Uretse ikigega, umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yanagiye afasha ababaga barangije amashuri yisumbuye kubona akazi. Abana barangije kwiga bafite amanota meza bagerageje kumugeraho. Yageragezaga kubashakira akazi atitaye ko ari abahutu cyangwa abatutsi. N'abana bishyurirwaga na Fond Mutara ntabwo yarebaga ko ari abahutu cyangwa abatutsi. Kubera ibitekerezo by'ubwigenge no gushaka gukora ibituma rubanda rumuyoboka igihugu kigatera imbere, ntabwo abakoloni b'Ababiligi bakunze umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Ahanini byatewe n'uko bamubonaga nk'ufite amatwara ya gikomuniste ahabanye cyane n'ayo abanyaburayi bagenderaga icyo gihe. Ibyo ubwabyo byatumye banga uruzinduko yari yateganyirije kugira muri Tanzania uko harimo guhura na mwarimu Julius Nyerere wari ku isonga ry'umutwe Tanganyika African National Union washakaga ubwigenge bwa Tanganyika kandi ugendera ku matwara ya gikomuniste. Uretse ibyo bya politiki, abakoloni basaga nk'abamupinga cyangwa se abakerensa ibitekerezo bye. Iyo byabaga bigeze ku burezi, hari ishuri ryitwa College International du Saint-Esprit i Bujumbura yari yatekereje mbere ndetse natangira imyiteguro yo kurishinga i Kabgayi, ariko abakoloni barabyanze nyuma bamwiba igitekerezo barishinga i Bujumbura. Hari ibikorwa byinshi Rudahigwa yagiye ashyiramo imbaraga ngo Abanyarwanda bajijuke, birimo nk'ishuri ry'Abayisilamu ku ntwari ry'i Nyamirambo, amashuri y'Abarayiki, ishuri ry'Abene Mutara ry'i Kanyanza n'ibindi. Nyuma yo gutanga bimwe mu bikorwa byatangijwe n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa, byose byarasenyutse ibindi byitirirwa abandi. Nk'ikigega cyamwitiriwe cyafashaga abagiye kwiga mu mahanga, icyo ngicyo cyavuyeho, umushinga wo kubaka kaminuza y'u Rwanda ukomezwa n'abari bamaze guhirika ubwami. Ku bwa Rudahigwa abana benshi boherejwe mu mashuri. Mu mwaka w'igihumbi kimwe mirongo itanu n'icyenda mu bashefu mirongo ine n'umunani bari mu gihugu, cumi n'umunani bari barize muri Astrida, abandi barize mu ishuri ry'abakoloni rya Nyanza no mu yandi mashuri atandukanye. Ahagana mu gihumbi magana cyenda mirongo itanu nibwo hatangiye gushingwa ku bwinshi amashuri yisumbuye menshi agamije kwigisha abarimu bo kwigisha amashuri abanza, n'abakobwa batangira gushyirwaho amashuri y'ubuforomo ndetse n'umubyaza n'ayagenewe kubigisha imirimo yo mu rugo, aya yitwaga ecole ménagère. Kugeza mu gihumbi magana cyenda mirongo itanu n'itatu abamisiyoneri bari bamaze kubaka mu Rwanda amashuri abanza agera kuri magana atatu mirongo itatu n'umunani, arimo abanyeshuri ibihumbi makumyabiri na bibiri magana atandatu mirongo ine na batanu n'abarimu magana atanu mirongo itanu na batatu. Ubwo u Rwanda rwabona ubwigenge, mu mashuri abanza higagamo abanyeshuri ibihumbi magana abiri mirongo itanu. N'umwami wangaga urunuka urenganya abandi, akaziro wagiraga ubuhemu wese, urubanza yacaga rwabaga runyuze mu mucyo, akirinda ko agira ugenda yinubira umwanzuro. Iwe nk'uko nakubwiye ngo yavaga mu Kinyaga akaza kuregera Rudahigwa ku umusushefu kanaka yamumyatse inkazi, noneho Rudahigwa akamubaza ati utuye mu Kinyaga ahagana hehe, akamubwira ati urukiko rutangira barukora kuwa kangahe, ati n'uyu munsi uyu n'uyu, ati genda icyo gihe nza gusanga mu rukiko mu gitondo. Akava i Nyanza akaza mu Kinyaga, we agaca urubanza akicara ku ntebe agaca urubanza, yatsinda inka arizo umusushefu amurenganije, yatsinda yiba yaramutwaye inka akamuha inka inshuro ebyiri, atsinze Rudahigwa akamucwa uwo musushefu inka yiba yaramutwaye inka ebyiri akamuha enye, ati ubu ngubu ni ukwiye guha
siho kwe kumutwara inka akaba yakundaga abanyarwanda benshi bose pito yabwo yari umutegetsi usanzwe kuko iyo acaga urubanza ari umuhutu uburanye n'umunsi w'ushefu bugoyi baburana umurima baraburana baraburana biraza bigera mu rukiko rwa Rudahigwa rwo hejuru Rudahigwa arabireba asanga birakomeye arabatungura afata imodoka ajya bugoyi uwo muhutu atsinda uwo mutwara urwo ni urugero rumwe nguhaye umucamanza mwiza ahubwo abatangaza kuko ntabwo wajya kukorega kuko yari afite ntibabanje kugera biriya rukiko rwegeranye n'abankiri ya populaire iriya nzu y'amatafari niyo yabanje mu rukiko abana n'undi witwa Gasendanyoye wakomokaga hariya muri Nyaruguru nyuma yaho nibwo haje undi wundi wamusimbuye yari umuntu ushukanyije kandi ushaka uburyo ubucamanza bwe bwumvikana nako bose nako bashobora guca imanza neza batafefeka bataryamira Rudahigwa yaratanze ariko mu mitima y'abanyarwanda bamuzi ntibazibagirwa ubutwari yagiraga mu byo yakoze byose ubwo yari ku ngoma ya cyami yayoboye igihugu mu bihe bikomeye byo guhangana n'abakoloni abakoloni bamaze ndetse no kuvana ku buyobozi isumubyara Yuhi Musinga baramuciriye n'ishyanga niwe wamusimbuye akiri na mutoya aba mu bihe bikomeye byo ku navuga mu gihe cya mbere cyo kwibombarika ku bakoloni ariko agenda biga buhoro buhoro aza kubona ko nta cyiza bifuriza u Rwanda uretse ahubwo kugisubiza inyuma no kwimakaza umuco w'amacakubiri ahangana nabo ubutwari bwe nemera nuko yagize ubutwari bwo kwihanganira ko kwereka abanyamahanga bagiriye nabisi kandi bakamushyira kuri uwo murimo kandi akabishobora yemera ntiyabigira ngo asare ubwoba abigirana ibitekerezo by'uko yashaka kuzarenzaho rwose ku byose atashoboye kandi Rudahigwa uwo muzungu wakoraga ikintu kibi yaramuhambiriza ku uwo munsi akataha iwabo akagenda ibyo ntiyabitinyaga twari bwe bugaragarira kuko yimye mu gihe kibi cyane kuko yimye se Musinga abazungu bamaze kumucira ikamembe cyabaye ikibazo gikomeye cyane kuko se Ababiligi baraje bati dusinyire yuko u Rwanda ruduhaye ariko ukomeza ubutegeki arababwira ati babona ko ari umusaza utabizi atese nimara gusinyira ko ndubahaye zaba ngitegeka iki bati rero ruduhe turabigutegetse kuko nibo bategekaga ati simbasha kurubaha kuko nanjye naruhawe n'abanyarwanda sinarutanga abanyarwanda atari bo bavuze ngo rutange atahubwo mujye kubabaza bati ni uko dushubije bati turakwica ati mu nyica ariko sinduwa bati turaguca ati munshi ariko u Rwanda sinarutanga kuko atari urwanjye n'urw'abanyarwanda abapadiri nabo bati ntabwo kiriziya izayobokwa utagiye imbere y'abantu bawe ngo uze mu kiliziya bagukurikire none ngo uri mu kiliziya ati mfite idini yanjye
ntabwo nayireka ngo mfate idini yayo. Ariko abantu nimugende mubigishe, umuntu azihitiremo kubayoboka cyangwa se kuguma mu idini ye. Ati naho ugiye ku giti cyanjye ntabona leta idini yanjye. Bati turaguca ati munshi gukorera uko bamuciriye kamembe. Ntabwo Rudahigwa ajya ku ngoma yabihawe na se, ahubwo n'abazungu n'abapadiri babimuhaye. Urumva rero yuko hari ikibazo gikomeye, kwimikwa n'abaciye so cyari ikibazo. Nabo rero icyo gihe barabitekereje ngo bashyireho Repubulika, basanga Abanyarwanda bazabamerera nabi, bari bagikunze umwami wabo. Bati reka tubihe umwana we, ariko urabyumva ntibabimuhaye bamukunze. Nabo babonye yuko bibatera ikibazo nibatamuha ubwami. Reba rero kugira ngo wimikwe n'abamaze gucaso. Arabireba rero asanga abazungu babarusha amaboko, atandukanye ibitekerezo na se. Ati data ari mukuri, ariko twarushirwa amaboko kandi urushirwa amaboko arayoboka. Yemera kubayoboka kugira ngo u Rwanda rumare kabiri, ariko atabikuye ku mutima ni ubuhanga aho kugira ngo abantu bashire. Nicyo gihe Abanyarwanda bashatse kurwana Musinga, Musinga arababwira ati mwirwana kuko twarushirwa amaboko, baranyica namwe babice dushire, reka dutabarire. Rudahigwa rero yima muri icyo gihe kibi cyane, yima ayobotse abazungu kandi atabayobotse. Kandi rero uko bari barushije se amaboko, niko nawe bamurushije amaboko, nibo bamwimitse. Atabafashe neza, atabumviye, bajyaga kumugira uko bagize se. Ngaho ubutwari bwe bwatangiriye. Abatabyumva rero babona kuko se yabaye igicucu. Yabaye igicucu, yanze gutanga u Rwanda. Rudahigwa ntiyabaye igicucu ngo yemere kwima ingoma kandi atayishyizweho na se. Ariko arabireba kwemera gutsindwa, ariko ntuve ku ntego yawe. Musinga yanze gutanga u Rwanda, umuhungu we yanga ko rufatwa n'abandi, arayoboka n'ubu Rwanda ruracyariho. Yagaragaje ubutwari mu miyoborere ye, yubatse u Rwanda rwuje ubumwe n'urukundo mu bo yarayoboye bose. Yarwanyije ikimenyane, indambi no kwikubira. Yateje imbere abana bariga nubwo abazungu bakomeje kubidobya nyuma yo gutanga. Dukomeje kubashimira ko mudukunda, urukundo rwanyu turarushima cyane. Ni byinshi twabashimira, ariko mukomeze mudushyigikire. Nitwa Munezero Emmanuel, ndabashimiye cyane.